ikayikoresha ikishaka yego ikintu cyabaye kuri furamu ku munota wa 13 cyambere ari kiriye mu buryo busa ino mikinire ibira bitego ari gutsinda uyu nguye witwa Vardiol ni ibitego byatumye ava mu Bwongereza ajya muri Afrika y'Epfo mu kwiga uko rugby kina bavuga ati ko tugumana umupira ntidutsinde bigenda bita amakipe akomeye akatwiga akaguma mu kibuga cyayo bikaranye tutayatsinze mwe muri rugby kuko muri rugby udafite umupira uratsindwa ni gute mugumana umupira kandi karanyira mutsinze bakoresha icyo bita makati backs kumwe ekipe ikina ikagera imbere y'izamu aho kugira ngo yihishe mu ijya mu kuri poto ya mbere umupira bakawugarura ku rugo rw'umunyezamu rutangirira umukinnyi aragahita shota mu izamu ko iyo mu winga ajyanye umupira kuri asanga ipoto wenda poto ya mbere cyangwa si ya kabiri bitewe naho yaturutse abandi abakinnyi basa nkaho bamukurikiye n'umunyezamu akava mu izamu ajya gufunga poto umwe mukinnyi ariho hanyuma iyo ahise awukina vuba vuba akawugura muri penaliti usanga aba bakinisitiri bari bagiye ku ruhande rwe gushota mu izamu bikamworohera ibyo bitego Vardiol yagitsinze Real yagitsinze Fulham ejo bundi amaze gutsinda bine muri no season Manchester City match nyinshi zitwa ngo bayiteze nka bakipe ashaka kudefend nibwo buryo iri kuzitsindamo Fulham ku noto ya 13 cyambere yikiriye mu gitondo cya karekare ku noto ya 13 ubundi cyari gisigaye kwari ukuyoga bayitsinda ibitego byinshi ari ikintu kindi ubona ko Guardiola afite intwaro nyinshi akunda kurwanisha mu mpera za shampiyona cyane cyane afite ikipe bari muri kuruse nk'uko nguko ubona kagenda ahindura umunsi ku munsi kuko buriya arabizi ko n'urugamba atarwanya ubwa mbere si ubwa kabiri si ubwa gatatu yewe aragerageza akavuga ati nuhe muvuno mukeshe nza kuzakoresha Guardiola aza muri Man City cyo cyambere cya saison yewe ni cya kabiri ubona ko atari umukinnyi watanga wa cya kintu yari yategerejwemo kuko nawe mukinnyi kuri position ye bwite muri central defense ayo bakoreshwa ku mpande iyo byose kubireba rero wabonaga ari umukinnyi ko defense ya Manchester irizwaga still nawe yabarizwaga amaho ngaho ukamubona nti wa mukinnyi nyine utabanegwa agaciro ko utaratanga icyo yazaniwe hariyo ariko muri iyi minsi niyo joker kwa Man City niwe mukinnyi ukora ibyo twakwita bidasanzwe muri uyo mayeri Pep akoresha buri mwaka tubona ko ari umukinnyi introduce kuza kumufasha mwaka ushize yari Jack Grealish yari yafatanye na Haaland na Kevin De Bruyne basanzwe hariya bo ba Phil Foden ariko nabandi nabamuhereza bitwaye neza mwaka ushize abo bandi bahari uyu mwaka ya Piotije ubwo bita Foden ariko Foden yamaze kuba umukinnyi kuri mbere ya match abakinnyi baganira n'abatoza ubwo ndavuga adversaire ari mu bakinnyi abanza gukoreraho etide ku buryo bufatika Foden yadutse nabigenze gutya kuvuta mu cyuho no guhagara muri ubu buryo mukazibira kungu kugira ngo Foden abizwe mu mukino tujye gukina ko Foden uzari ubwinyegambo rwe nagari bwinshi icyo gihe rero bigeze aho ngaho utekereza ikindi kintu harandiwe ubona ko hari uburyo amaze kwigika amaze kumenyekana gufata De Bruyne neza na harandi umuhereza imbaraga nkeya izindi kazi ku ekipe yose yabonye ko Guardiol ariyo karita ifite arimo anafasha ku developa kuri yari wabikoze oke niba abikoze rero aha ngaha ntabwo bikunze gerageza ibyo bintu bikorewe muri shampiyona y'Abongereza aba ntabwo baramenya ko ibintu bashobora kubidukorera nubwo ntekereza ko umukino ukurikiyeho sinekereza kuza korohera adversaire kuri Guardiol cyangwa undi waba ukina kariho kakaza n'undi wose utandukanye tugaruke mu kanya biracyava mu mutima wowe ukoresha momo iki nicyo gihe cyawe cyo kugafata ibihembo bishimishije biragutegereje genda momo muri igitangaza si ugukoresha momo gusa ubundi ni umumiliyoneri ubu rwose ndikwiga ku mishinga igiye itandukanye kubigeraho biroroshye ishyura kuri momo peyi kenshi gashoboka amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 cyangwa ugura amayinite kuri momo bikongerera amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye yewe hari ibihembo bya buri cyumweru birimo kashi televiziyo moto amatike yo guhaha amatike y'indege smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen T-Cross wikwisondeka ishyura kuri momo peyi kenshi gashoboka cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru kanda akanyenyeri 182 16 winjire muri poromosiyo ya biva momo tima ku buntu amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Hey,
impamba y'ibitego bine ku ikipe ya Manchester City batsinda ikipe ya Fulham. Yari bihagije rwose kugira ngo bizere ko ari cyo bashobora kuba bakora. Ari kintu ubona cyose byibura. Eh? Gutyo byibura. Eh, nubwo numva nabwo mvuga nk'ogize. Ikibazo ntabwo ari icyo ngiki. Ntabwo nawakize. Nawe nagakize. Ntacyo azi rwose. Ubu nkanje rwa byahiseme. Nanjye si. Ariko ndumva ari sawa. Eh, gutyo ni sawa. Ntabwo azi nawe rwose. Ega maze iminsi ayo kurya amaturo. Eh, wa mugana amaze iminsi. None use ko bise biba. Nibyo nakubwiraga nyine. Ntabwo ikibazo cyiza. Tugomba kuri Gerard Dior. Uyu musore kuba Pepe amaze gukora ko n'umusore ufite ubushobozi bwo dribble yakora dribble ku bantu umwe cyangwa babiri. Umusore ushobora kuba kwirukanka na baro, gushorera baro ubushobozi abufite. Kandi amaze kuba ashoboye yuko umupira wo gukinirwa mu kibuga cya adversaire batari mu kibuga cyabo. Akaba amuzi ubushobozi bwo kuba yabasha gutsinda ibitego yabyerekanye ko yabishobora. Yego. Yashobora kuko igitego yatsinze Bernard Leno nicyo gitego kirimo ubona ko ntamamye igitego yarafite. Ni igitego yatekerejeho si baro nimuguyeho azamukanye baro yeremini wa mbere wa kabiri arebye ukuntu Bernard Leno ahagaze adepoza kuri poto yari anariho premier poto niyo adepojeho ariko umupira ahandi mu kuko nako ntiyawukikira bya bitego bisa biba bigenda bishaka amapoto ubona ko n'umuntu uri poza rero iyo umutoza kubonye miyo karite agusaba ikintu cyoroshye nitugera imbere ya box mujye abantu batekereza ko watanga pass mujye abantu batekereza ko wasubiza umupira inyuma tugakina biyo njye gukorwa n'abandi bakinyi bakina ku mpande wowe biyambure birande gatoya kora ikintu utatekerezaga na gatoya utange secret kuko bazo kora ikintu gitego ikipe ya Fulham yasigwa n'imboga zikwiswe n'umwuka cyase birangira cyase birangira akiri na kare cyane ari akiri kare none burya ni igitego cyari giteguye gitsinzwe n'umukinnyi bategeze bakira kuri mu mibare yabo nkuko yarakizemo n'abataka babo ubundi biba impamvu none kuba uyu musore amaze kuba yakuraho izo mbaraga z'ikipe ya Fulham ubundi ikipe none bayikoresha icyo bashaka ubona ko bakinnye match birekuye bango noneho twatsinda n'ibitego byinshi ku munsi wa nyuma ikipe riza bitekereza ngo yabonera igikombe ku bitego kuko yasigaye mu difference barangije match asigaye mu difference ibitego bibiri bitatu iyi match iyi championnat nta difference y'ibitego izazo biragoye difference y'ibitego abonye Tottenham na Iran keswa uzosanga nayo ariko Tottenham uraterwa n'umukino wa nimugoro uyu nko umukino wa Sunriver turi bugeho wenda turaza kuganiraho nawo mukanya gato reka twumve mutoza Pep Guardiola uri mu mugi wa London igikombe mu mikino itatu ya nyuma na makipe y'i Londres rwose e kandi koko asara nibwo igiye kumenya nibituye neza reka da ubu ngubu ngo umuturanyi wabayeho mwiza wa Arsenal yego ni Tottenham ewa nabari kuyije kayiwe ni mugoroba yavuze ati nje kunjaho ngo mbihishe njyewe navutse mfana Tottenham yego yego twitwaye neza gusa amezi 15 ya mbere yaza kwanza kwakira uko umukino umeze kuko iyo minota ya mbere mu by'ukuri yagaragaraga mu buryo busanzwe amakipe yose ahagaze neza mu kibuga by'umwihariko bo wabonaga ko gucyamo imbaraga cyane mu mipira yo mu kibuga hagati ubona bashyira igitutu gihambaye ku bakinnyi bacu bo hagati cyane kuri Rodri ibyo twane bashimira cyane mu by'ukuri ku byo babashije gukora muri iyo minota kuko muri iyo minota baremye ibibazo byinshi kuri twebwe gusa natwe twabaye beza inyuma y'iyo minota ndetse no kugeza amace cya kabiri cyose cy'umukino icyo byadusabaga ni ugukora noneho imipira miremire cyane kuko ibindi byasaga nkaho bitarakunda nyuma y'uko umuwinga wacu ku munsi yari yabaye Jesco Gravandior mu ibiseka Gravandior yatsinze igitego cyiza cyane umukino wari mwiza kuko twitwaye neza twakinnye umukino mwiza cyane asigaye imikino igera kuri ibiri ubwo rero ubu ngubu ikihari ni uko tuzagaruka tuvuye Manchester vuba tukagaruka hano i Londres gukina n'ikipe ya Tottenham Hotspur yego twitwaye neza gusa amezi 15 yari Pep Guardiola umutoza w'ikipe ya Manchester City ubona ko babara ko bizarangira nyine ku munsi wa nyuma aravuga ati twebwe maje twagomba gukora twagikoze ashimira Gerard Dior wagize performance idasanzwe araje aravuga ati tugiye gusubira i Manchester kuko tugaruka n'ubundi ya Londres gukina n'ikipe ya Spurs ni igikombe oya babyanze ntawamenya ntiwamenya basanga muri restaurant n'amahoteli bikorwamo n'abafana ba Arsenal oya nako ne n'imyitozo ni iki eh kandi bari ahantu habakure bitewe na transport na transport bari abo transport nabi
baradikiye mu kwitafuta private jet yabo ni minota mikiye cyane akabagize wabo mu majyaruguru ya y'ubwongereza bagende bategure match bagaruke bundi barebe ko babashaka kubona kino gikombe ni mikino yose bahuye n'amakipe y'Irondere yabayo amakipe menshi atandukanye bakinga na Fulham afite Tottenham afite West Ham ye West Ham biri aho nandi bari bakinga Irondere hmm waruvuze yaciye mu nandi na Brentford nayo Brentford Brighton ahubwo Brighton ariko Brighton iba niyo nagari Irondere riri ubushokoro hija uwo numwe mu mikino yabaye ku munsi wo kwa gatandatu uyu wa gatandatu kandi wasize ikipe ya Burnley tayari isubiye mu kiciro cya kabiri nyuma yuko itsinzwe na Tottenham Hotspur ziturutse inyuma bita birangirira aho ngaho ku kibuga cy'ikipe ya Tottenham yaje titeguye kuko ntago Burnley yari bizi neza ku ruga imyaka 10 yabaye muri champion y'ubwongereza itozwa na Sean McDash ntagara urugamba ngomba abana ntago uyisha kuguma muri champion y'ubwongereza ntago ukinisha abakinyi benshi bigaragara ko ari nk'ubwa mbere bayikinye ni Burnley isa nkaho yahaye umwanya gutegura bigendeye kuri Vincent Kompany usa nkaho arimo arategura ikipe ya Burnley za